Kubaye ikaze kuri igihe sport hano turi I Remera ku bibuga by'imyitozo biranze ya Stade Amahoro aho ikipe y'igihugu Amavubi iri gukorera imyitozo yitegura imikino yo gushaka itike gikombe cy'Afrika izahuramo na Libya tariki 4 z'ukwezi kwa 9 ndetse yakire na Nigeria tariki 10 kuri Stade Amahoro iyo niyo mikino rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda iri kwitegura twabasuye wari umunsi wa media day cyangwa se witangazamakuru tuganira byinshi n'umutoza ndetse n'abakinnyi benshi barimo Kevin Mugisha Boneri ndetse n'abandi bagiye batandukanye ariko ikituzanye hano ni gukora comment gatoya cyane ku magambo umutoza Frank Spitler yatangaje mu kiganiro n'itangazamakuru bamujije ku ngingo yo kongera abanyamahanga ni ingingo imaze igihe ivugwa n'abakunzi benshi bo mupira w'amaguru mu Rwanda banagiye banatandukanye ariko championnat yatangiye bavuga yuko nacyahindutse ari babandi batandatu bo ku mukino batanu bagomba kubanza mu kibuga kugeza ubu ngubu rero kuri uyu munsi wo kuwa kane Rwanda Premier League ifite mu nshingano gutegura championnat yandikiye ibaruwa binyuze mu muyobozi wabo mudaheranwa Yusufu Haji asaba Ferwafa yuko babaha igisubizo nakuka cyangwa se cyanyuma finale kubijyanye no gufata umwanzuro wa nyuma niba se icyifuzo batanze nk'abanyamuryango ba Ferwafa basaba yuko abanyamahanga bakongerwa bakaba bagirwa umunani biri bukunde cyangwa se bakuramerwe mu isaho bagati nakizahinduka nabo batandatu muzakoresha ni muri urwo rwego rero itangazamakuru ryabibajije umutoza w'ikipe y'igihugu Frank Spitler nawe avuga yuko we ni igitekerezo adashyigikiye kuva ku ntango avuga ati rwose njyewe navuze ko nabo batanu ari benshi yewe no kongeraho numva we naga bikozwa muri make agatahubwo bibaye byiza byaba batatu ntago ni njenyine rero ahubwo ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado dukuze umeze neza ameze neza nta kibazo ndi kubona ikipe igiye gumamo ibintu ari sawa urumwe bafana bayo kabisa batarisha pe uri numwe abantu bagerageza gutereka maka jezi rwose no mu minsi idahari ibihari ikipe igihugu ugomba kwibutsa abantu buri munsi abantu bagahora bayitekereza bavuga ku mutima wabo bumva ko amavubi azaza ni time azaba ari mu kibuga kabisa kabisa urumwe abantu rwose baba bari positive kuri yo cyane niyo benshi baba bayitera amabuye hanyuma ndagira ngo dukomoze kuri interview y'umutoza w'ikipe y'igihugu Frank Spitler ku ngingo ijyanye n'abanyamahanga araba ati njyewe ibyo bintu sinigeze mbishyigikira yewe ahubwo njye numva batarenga batatu mu gihe abanyamuryango bo bari gusaba benshi bavuga ati niyo mwe bagira umunani ahubwo twe nibo twifuza we avuga yuko n'abatanu bariho atabemera ngo ari benshi asubiza gutya no muri iyi deba imazeho iri imwe muri deba zishyushye cyane muri iyi minsi muri uyu mwaka w'imikino ni ibintu wakiriye gute ese afite ukuri ashingira he bo icya mbere ni nka statement akoze ndaranga abantu bose wenda bari bari na hano sinzi ko ari watekereza ko ari buze kubamaza icyo kibazo umutoza w'ikipe y'igihugu washobora no kukibazwa ino statement nge inyibukije yigeze gukorwa n'umutoza witwa Adel Mohamed Eladi ngira ngo nibyuka neza hari igihe APR yari yahagaritse ubitwa sugiye neza sinzi ibintu yari yavuze avanga tsinda Amavubi ngo yageze muri APR ngo asa nkuyibura Amavubi bakina neza kurusha muri APR neza cyo gihe Adil ari Rubavu nabwo yafashe nk'iminota nk'itandatu cyangwa irindwi arimo aravuga kuri sugira gusa yafashe mikoro bakimutunga mikoro ahita atangira kuri sugira atamubaza iby'amacu wanze ariya tensa cyangwa marine APR imaze gukina ahita avuga gutyo n'uyu munsi ni ko umutoza w'ikipe y'igihugu abigenje araje arababwira ati mbere kugira ngo mumbaze reka mbanze mbahe statement ni nka press release yari yateguye bigaragara ko ari ibintu byabiri ku mutima bwe ari mpamvu wenda mubaye kugusubiza ni mpamvu nemvuze gutyo ni ikintu kigaragara ko kiri personal gisa nk'aho yatekerejeho cyane amaze igihe atekereza avuga ati ngewe byarantunguye kubona perezida w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru wanyu atekereza nabitekerezaho nta nubwo umwanzuro urafatwa kuko umwanzuro nk'uko bikomozeho Premier League yanditse ibisaba isaba umwanzuro wa nyuma nabyo ni debat yo kugarukaho ariko nta nubwo umwanzuro urafatwa ariko umutoza yavuze ati no kubera bitekereje ati numvise perezida ngo yagiye kugisha inama bya bindi byavugwaga muri media ngo yagiye kugishwa inama
kugisha inama niba umuro w'abanyamanga wakongerwa ati kubera bitekerezo bwabyo ati nibara ati biteye isoni n'ikimwe arageze aravuga ati ni akoresha n'amagambo akomeye ati ni n'ubugoryi ni ibintu biri stupid kumva ko mu Rwanda mu gitekereza kuzana abanyamahanga atanga facts aravuga ati abanyafrika bakina muri Afrika karite ya mbere beza abeza bimbugana mbere bajya ku mugane w'urayi kuko niba bashaka kujya icyiciro gikurikiye ubwo niba abandi basigaye muri za ntoranywa bahita bajya muri Aziya kuko nabasigaye ari amafaranga abasigaye icyiciro cya gatatu muri Afurika utavuga ngo ni igihugu cy'amatara atabaho icyiciro cya gatatu cy'amashampiyona akomeye ati kandi amashampiyona akomeye ntago yo mu Rwanda irimo ati ntago mwebwe murimo ati none ati nubwo ngo twebwe dushobora kuba turi kurwanya na karite ya kare n'iya gatanu none ikarita ya kane ya gatanu kuko niyo yakwemera kuza mu Rwanda atemera mu by'ukuri ahita arenze ibyo ati impamvu umurenda ateje ati umwana ambwira ati wenda tubaha amafaranga menshi baze ntibajye muri izo shampiyona zikomeye ati njye nasuye amakipe yanyu aho bakorera imyitozo ati ibibuga byo bakora imyitozo ni ibibuga bya feke ati ibibuga bya ntakigenda ati ku buryo umukinnyi aba arisika kuba yavunika n'itama akoze imyitozo ati icyo kibuga rero umukinnyi mwiza ntiyakwifuza kugikoraho imyitozo aramutse wenda unamuhaye n'amafaranga ukamubwira uti ntacyo ngwino hano shampiyona kiri kuzamuka kubera ko nta facilities mugira ibyo bibuga byanyu nta mukinnyi mwiza wakuza kuhakorera imyitozo kandi amakipe yose narayageze ati rero ayo mafaranga mushora menshi ngo mujye kugura abanyamahanga karite ya gatanu kuki mutayashora mu gukora banyu noneho mukagabanya mukagura nka batatu kuko niba nari nasajestinze beza hanyuma abo batatu bakaba ari beza cyane bakaza gufasha abantu batatu atuvuze batatu ari batatu icyo gihe bari beza cyane icyo rero ni ikibazo cyabaye ariko urumva kije n'ubundi mu gihe hari debat y'abanyamahanga Premier League yanditse Premier League kuba yanditse nabwo ubwabyo ni ikibazo kuko Premier League niba yanditse ni ukuvuga ko ifite icyizere ko abanyamahanga bashobora kongerwa kuko mu by'ukuri n'ubwo bavuze ngo ntibasubijwe kuko barasubijwe kuko niba Premier League yanditse amabwiriza atangira shampiyona kuko abanyamahanga ari batandatu n'umari byabivuze ko Ferwafa yabasubije ikavuga ko ari batanu cyangwa se Premier League itanyuzwe kuba itaranyuzwe ngo yagakwiye kuba kuko yavuze ngo muduhe igisubizo cy'izo cya nyuma y'iki igisubizo kimwe ntigihagije wenda urabwiye umuntu uti ntiza kamera ati ntayo ndi buguhe ati ntayo nzaguha rwose igendere hashira iminsi ngo kuko se ngo wampaye igisubizo cya nyuma gusaba ni nko gutitiriza muri agita gutitiriza ntabwo bikiri gusaba kuko gusaba barasabye Ferwafa irabangira bigaragaza itanga statement mbere yuko shampiyona itangira ivuga ko abanyamahanga ari batandatu nyuma ariko Premier League ntiranyurwa iti muduhe igisubizo cya nyuma ni mu cyandirimbo y'umuhanzi ngo mpa amahirwe ya nyuma nyuma yuko ibindi byose byanze muduhe ikibazo cya igisubizo cya nyuma aha rero hari ibintu mbibonamo yaba se wa mugani uyu mutoza ekipe y'igihugu afite ukuri bo iyo ni debat ndende ngira ngo akenshi umva ko abantu bavuga ati n'abasaba ko umubare w'abanyamahanga wongerwa baravuga ati bizakomeza shampiyona yacu shampiyona ni ikomera ati na kera n'amateka make meza dufite mu mupira byari open byari bifunguye uwo Jimmy Mulisa wabashije kumeneramo yazaga ari umukinnyi ukora ikinyuranyo muzima uwo Jimmy Gatete wanyuzemo yazaga ari muzima bakanemeza ko gati yewe na promosiyo iheruka duheruka kugira y'uwo migi wagerageje kunyuramo abantu bayiranze baharuna bayiranze na baharuna bazamukiye aho ngaho bazamukiye muri iyo politike yari ifunguye ku banyamahanga ni gute noneho niba abantu babibonamo nk'igisubizo gutyo umutoza ekipe y'igihugu we avuga ati ahubwo nta diru yaba irimo wenda umugani njyewe hari uruhande rumwe mwumva ndakotinga umwe mu barigenti ejo bundi witwa Eugene Murangwa abonye tweet yakoze ndende avuga ati yavuze ikintu gisa nkaho kibumbatiye n'umupira wacu avuga ati ikibazo si uko abanyamahanga bakongerwa cyangwa ntibongerwe ikibazo kugeza kuri ubu ngubu ni silence iri hagati y'abari poro n'abari konta hari federasiyo wenda ishobora kuba idashaka ko abanyamahanga biyongera ubwo ni uburenganzira bwayo kubera iki itavuga ngo ntabwo bazongerwa ku buryo ku mugaragaro nishaka ikore press conference perezida wa Ferwafa ajye hariya wenda n'abandi banyamabanga wenda ndetse tekinike nk'uko umutoza yari ahari basobanure nk'ibyo umutoza avuze umva ko hari utuntu dufite rezo yavuze kandi dufatikanye n'ibindi yagiye agarukaho wenda abantu bagenda babyumva nimumva ikiganiro cye hanyuma akavuga ati ni ukubera iki nta statement irava kuri buri ruhande Ferwafa ivuga iti impamvu dushaka abanyamahanga bongerwa batongerwa ni uko byakwica ikipe y'igihugu nk'uko umutoza bivuze ati njyewe niba ikipe igiye gukina ifite abanyamahanga 12 kuko nabo bashakwaga ati ikipe imwe ibanjemo abakinnyi 10 n'indi ibanjemo abakinnyi 10
imwe iratsinzwe ubwo birumvikana ko ari imwe iributsindwe iributsindwe biraza kugenda gute irabirukana bose izana abandi bimere gutyo ati njye bizarangira ntazojya gukorera mu Rwanda ati ubwo naba ndi gukora iki mu Rwanda kuko nashakira naba ndebe nta mwanya bafite mu Rwanda bari gukina icyakabiri wowe na Afrika bitangaza ntiyabikoze kube bigeze nk'uko Premier League bitangaje bigeze ku munsi wanyu ubanziza wanyuma wa transfer window kwifunga Afrika afite rakora statement igaragara nyine gatanga n'impamvu kuko n'abantu batanze cyifuzo ntago vanga ngo nacyanze gusa kameme baravuga kuti impamvu twabyanze ni ukora ko byabangamira tata ukabikonvenka abantu icyakabiri n'ababyemeza rero muri bikomoje ababyemeza niho bavuga ikintu bizafasha koko kongera wari abanyamahanga koko bizafasha abanyarwanda kuzamuka ukabitanga we fact abantu bakomoza kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo niko hambere byari bimeze icyo cyo ntago nkemera kubera impamvu imwe icyo gihe mu myaka yashize kuva 2010 kumandura 2011 2012 rw'abanyamahanga bavagaho ikipe zo mu Rwanda APR Football Club ubwo tukatwega niyo ya mbere ubwo mu Rwanda yari afite ubushobozi bwo kuba umukinnyi wa mbere mwiza muri TP Mazembe ikamuzana hano I Kigali ikazana umutoza wa mbere mwiza muri Congo Kinshasa ikamuzana mu Rwanda ari za akarita wa undi wa mbere muri Congo yazaga mu Rwanda uwigaragaje kurusha abandi muri seka filimo za Simba Yanga Gor Mahia yazaga hano I Kigali uwigaragaje kurusha abandi muri Sports Villa yazaga I Kigali uwigaragaje muri Kenya yazaga I Kigali ese niko bikimeze uyu munsi umunyamahanga mwiza niba dukina sekafa ukabona umukinnyi mwiza wa Vipers atera mugura kandi niyita uwa kabiri rero yajyagaga muri Lyon Sport Kiyovu yabagira aho hafi nayo abeza baga yabazanye mu karere u Rwanda rwari rufite champion ya mbere ikomeye ese turi kuri urwo rwego rwo gusubira aho ngaho kuko biramutse ari uko byabyumvikana kuko niyo mpamvu twabonye abakinnyi bazamuka kubera ko abeza bo mu karere bazaga mu Rwanda ariko umutoza wenda ku cyondo yashakaga kuvuga yatindaga kuri karite yegaragara ko iyo karite mu ijambo yavuze nanjye niyo nahingarutseho nanjye kuvuga bwa buro bwinshi budakora umusoro yego agati muragenda mwirunde uwo mubare niba ari abo 8 niba ari abo 10 nangahe mushaka mubazane ariko se bihe karite ari no nyene nawe yabereho ya mbere igiburayi indi je muri Aziya hari amafaranga indi guma nyine muri zi champions zikomeye iyo South Africa iyo Misiri iyo Maroc utarimo icyo gihe wende cyo na umpamya nuko iyo karite ya gatatu yari mbere yazaga mu Rwanda nuvuga ngo abasigaye bazaga mu Rwanda kwa ku rwego rw'amakipe nka urwo simbiriho twete wapiye ari ishobora kuba ari na ruhezuri yarwo yari kuko ano makipe yose muri Afrika yo hasi apiye yari hejuru izo muri Mozambique za Zambia yazanaga abakinnyi bose bakomeye ba yari nabatsindaga ukubona nyine dushimagiza yanga cyangwa simba uko yari imeze apiye aho apiye nayo nuko yavugwa apiye ntago igishoboye kugura umukinnyi mwiza n'uwo muri Azamu sinzi ko apiye yamubona apara no muri Azamu umwiza wo muri Vipers yo muri Uganda atari n'amafaranga na make nawe ntago yaza mu Rwanda muri apiye nubwo ari ikipe ifite amafaranga menshi nakomeye kurusha izindi ubwo ni kuvuga APR kuko ariyo izurusha amafaranga ni nka rwo rugero rw'andi makipe aho rero niho wita wumvira umutoza uvuga uti se wa mugani kongera abo banyamahanga biraza gufasha iki niba turi bugure ba bandi n'ubundi basanzwe biratuma dusohora amafaranga menshi tujya kuri pressure kuko twasohora amafaranga menshi dukuzana abanyamahanga tubakinishe bituma abanyarwanda badakina kandi n'ubundi karite nta gikanganye kirimo icyo ni ikibazo ariko rero ngumva n'andi makipe ku rundi ruhande ahantu honye numvira amakipe ni nabyo Premier League yavuze nuko amakipe yasa nkaho yari yizejwe hari urwego rwitwa Rwanda Premier League rwagakwiye kuba rusipoze kuba rwigenga niba ba amakipe 16 akina Rwanda Premier League hari imyanzuro yahuriyeho normalement habasigaye ibijyanye hari mu bita ubona muri Amerika ubundi amatora ntabwo akorwa n'ejo bwanzu yego amatora muri Amerika Amerika naga abaturage batora hatora abantu bahagarariye abandi muri binoze bakaba batuye ntara wa nka California nitanga benshi tanga abantu 50 bahagarariye abandi bakavuga ati turemeje umukandida gutyo ariko ukuntu babigenza umukandida watowe n'abantu benshi muri iyo state n'ubundi niwe bashyigikira ntago tuvuge wenda abaturage muri California bemeje ko batoye wenda kuko ari abademokrate batoye uno mugore Kamala Harris ngo abo barepresentant bagenda batore Trump ntibyashoboke bari ngo habasigaye ku ni nka formality na Premier League ubundi niko yagakwiye kubimeza uvuga iti icyemezo twakemeje turi amakipe 16 ibisigaye ni formalite yuko Ferwafa kuko ariyo igomba kubiha umugisha icyo rero nicyo kintu cyabaye amakipe ajya muri uwo mujyo bemeranya ko ari abanyamahanga 12 barimo 9 niba 9 banga 8 babanzamo babiha Premier League nako biha Ferwafa Ferwafa kuva igihe bayibihereye kuko reba igihe asambure yabereye muri asambure yabigarutseho ikaba itaratanga umwanzuro wa nyuma kuko bambwira nk'uko bayivuze inatanga impamvu ibyo bintu bitakozwe iyo ngiyo ni feira kuko byatumye amakipe ashora amafaranga wenda atari bushore
kugira ngo gorabo bakinye nubwo na yari amakosa yayo aho niho honye n'imbagarukira kuko Ferwafa uko guceceka kwa Ferwafa kwatumye makipe ajya mu mujyo atakwiye kubajyamo Ferwafa gutera nyuma y'icyumweru ntago byari gusa ntago yari amakuru mashya batazi bagahita batanga umwanzuro ugakurikizwa nicyo kintu cyabaye niyo mpamvu makipe nayo wayumva ngayo nguko rero ntago turi bwizimbe mu magambo yari comment gatoya ku gitekerezo cyangwa se kuri ku gitekerezo cy'umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi nawe nuko abyumva kuri deba imaze igihe kinini yo kongera umubare w'abanyamahanga ubwo ku bahandi urasanga ibiganiro twagiye tugirana n'abakinnyi bagiye batandukanye muri ikipe intero yo nukuvuga ko gahunda ni iriye bayoboye itsinda ry'igikombe cy'isi no muri Afurika ngo byanze bikuze imyaka 20 bashobora kuyishyiraho iherezo bakajya muri Cote d'Ivoire ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikongera kwitabira igikombe cy'Afurika ingi ni Je Sport nk'ibisanzwe kandi like share ndetse na comment ubisangize inshuti zawe amakuru yo murabizi ni wa 3 igihe akadomo.com